iminsi ni mibi byose birashira iminsi ni mibi byose bigenda tubireba Banyarwanda banyarwanda kazi ndabasuje bifuriza amahoro y'Imana mbaragize nyagasani nyiri biremwa nyiri byose nyiri nyiri ijuru n'isi nyiri abantu nyiri bisimba nyiri amazi nyiri zuba nyiri ukwezi nyiri nyenyeri byose urewe wabiremye nitwa Sirili mu kankiko ndabashimira cyane mpereye ku bari mu Rwanda ngira ngo bakomeze kwa kundi Misi ni mibi ni indirimbo ya munyanda mu Tsaviseni mwenye babwira mutegeze wari urugumesti wa rushashi mutegeze kamwica ku itariki ya 7 z'ukwa 7 2026 tukamwica n'abandi bayobozi bose b'abahutu bo ku rushashi zakoze jenoside muri komine rushashi y'abahutu bose bari barize iyi ndirimbo rero yayiririmbye mbere munyanda mutsa yitwa ngo byose bigera tubireba Vensa munyanda mutsa Rwanda iminsi ni mibi byose birashira iminsi ni mibi byose bigenda tubireba ubwo rero mbigarutseho uyu munsi kubera ko nshaka ko tuganira umubyeyi yaciragaho umwana w'imigani kera radio zitaraza ndagira ngo tubiganireho gatoya twumvikane ukuntu iyi social media ziturangije zitwangije ubwonko ziturangaje zitumye n'igihugu cyacu kizamba tukaba tugiye gukomeza kurindagira dukurikira abazungu babishinze tubakomera tubateza imbere bo bakira twaga dusubira inyuma turagaye twicaye nigeje kubishyira kuri Facebook kera abana barambwiye bati bijya byadufashije cyane mbabwira nti waruzi ko iyo wicaye uri kureba filime ubureba umuntu uri ku kazi wowe wicaye uburi kureba umuntu ukurura amafaranga wowe wicaye umuteza imbere ubwo natwo nyine byateye by'amazumu bya YouTube bya YouTube wenda ababishoboye ubaye umucakara baba YouTube kuko uko ukoze hari igihe bigiraho ikaguha udufaranga n'ubwo wenda kugira ngo tube twinshi n'uko ukora cyane udasinzira sino bagenda barayatwara nabo bagomba kuyatwara ubwo rero iyo ukora yuca muri Zoom ugaca muri Zoom ukajya kuri YouTube Zoom na YouTube baragabana washinze Zoom n'uwashinze YouTube baragabana noneho rero ubwo bakagabana nanone n'uguha umuriro ukora ufite kompanyi y'umuriro bakagabana n'ukora n'uguha interineti bose urumva baragabana ubwo urumva wowe kugira ngo ubone ujye kuri YouTube ugomba kwishyura interineti amafaranga uba yatanze ugomba kwishyura umuriro kugira ngo ucomeke telefone yawe iba irimo umuriro nayo kompanyi y'umuriro iba iyatwara ugomba kwishyura kuba wishyuye intebe nziza zo kwicaramo cyangwa se ibikiriki nabyo abakora intebe uba bateje imbere ugomba kwishyura kuba waguze rudirateri cyangwa telefoni abakora telefoni nabo uba bateje imbere wowe ugatanga amafaranga menshi we wagize ukicara hasi nta kintu uri gukora usigaye ukareba ugateza imbere abazungu hasigaye wowe ukicara ukapuri ku bunebwe ukajya mu bunebwe noneho rero hariho n'igihe bisaba kuba waraguze ntuza ubwo sinshaka kubirebera kuri telefone ukabikonekita kuri TV ubwo nayo ugomba kuba warayiguze kandi ugomba kuba wishyura hano kugira ngo ufite iyituze televiziyo hano hari ko twishyura nabyo byo gutuza televiziyo mu nzu nayo ukaba yishyura byose ugashiduka utukorera twose twagiye muri ibi ngibi turimo nagira ngo mbanze mbwire abantu muri komantari bambwira ngo mukankiko ngo ujye ubanza ngo hanyuma ngo ujye ubanza ngo uririmbye ngo hari igihe uririmba cyane ngo hari igihe ugira gute ngo koma bakaza kumpa amategeko ngomba kugenderaho ngo nibyo ngomba gukora njye nababwiye ko ntabwo niyamamaza mbaje kuganiriza abanyarwanda kandi nkaganiriza abanyarwanda bumva ndababishaka udabishaka niba udashaka kunyumva gusa umva kora kuri hadi wanditse abone ukandeho ugenda sibyo nta mbwenga zo kunyumva gusa niba ubona ngo ndi umugore musazi umugore w'ikigoryi umugore w'utukana umugore w'ugiye gute umva
amarembo arafunguye igendere ntabwo uje kunyumva kabisa kose ntabwo umuntu abantu bamagara kuza kunyumva nafunguye agashende kanje mvuga nti agashende kanje bigengaho nzagakorera ibyo shaka ntabwo ntabwo umuntu akuma amategeko ngo ntukavuge bi ngema wodi washizeho ngo nukubera iki nge ndigenga nkundu bwigenga rimo nkunda kayibanda cyane kabisa bagutaka se bwigenge nima nzamurwanirira nkamuvuga ibyo tagezeho byose nzakora kubye tubigira kwigenga kwigenga ntabwo kuza nikizina nta utaranze ngo bakuma amategeko ngo ntugashyire indirimbo ngo indirimbo ngo eh iyo navyutse nshaka kuririmba kuri shene yanjye ndaririmba nkashyiramo indirimbo gusa urumva iyo navutse nshaka kuvuga ikiganiro runaka sije nshaka ndayivuga nta muntu ugomba kuza kumbwira ngo ntukaririmbe ngo ntuganyire gute urumva hari igihe mbyuka numva nshaka kuririmba gusa ariko nshaka gukora umunsi wose hari igihe mbyuka numva nshaka mu gitondo nshaka kuryama umunsi wose nkaryama cyangwa nkabyuka nshaka ngavuga nti nshaka gukora siporo nkakora siporo umunsi wose cyangwa nkavuga nti nshaka kuganira n'umuntu n'abantu runaka kuri telefone nkavuga telefone gusa umunsi wose cyangwa nkajya ku kazi nkavuga nti umunsi kimwe ndakorera amafaranga nkayakorera amafaranga gusa urumva ubwo rero kuza kuntegeka ibyo ugomba gukora kuri sheni yanjye uribeshya cyane kuko ntabwo ndi ntiwantoye ntiwanyangaje nta kazi wampaye ko kubwira ibyo ngomba kukubwira nta kazi wampaye ko kukubwira ibiganiro ntabwo ntugomba kuntegeka indirimbo ngomba gucuranga wenda niba ari perezida wawe umwagiza ngo ni perezida ushobora kumubwira uti ibibireke akagomba kubireka cyangwa se minisitiri wawe cyangwa se perefe wawe cyangwa se ibindi biki bakabireka kuko ari abayobozi bawe ntabwo nta muntu nyobora ku isi nta muntu nyobora njye ndiyobora gusa urumva nyobora umutwe wanjye kuko kuza kumbwira ngo rwose ngo indirimbo ntukaze n'ujye uza ugashyiramo ukumva kumashyizemo indirimbo wera nk'imirongo itanu itandatu irindwi ukumva urarambiwe jya wigendera jya ukandaho rwose wigendere nta kibazo njye nzakomeza ndirimbe munsi ndabyutse niba nshaka kuririmba nzayamuririmba ko karagaciyemo ko kubwira abantu ko nta muntu ugomba kuntegeka ibyo ngomba gukora njyewe niyo mpamvu abo nshaka gukorana nabo tugomba gutegekana nta nubwo tubikorera hano ku karubanda tubikorera mu bikari ahantu mu bwiru nyine bwa bwiru bwacu nk'uko n'abandi nabo bagira ubwiru inkotanyi zirabugira n'abami barabugiraga ntabwo tugomba kugira ubwiru tukumvikana ku bintu haragahani mukabarire ntihabwiye ko ibingibi byo tutaba byo kuri iyi zoom nahe hose niho mukabari uvuga n'abantu utazi ubwira abantu utazi ubwo rero ushaka ko tuganira neza ko azamuye kare utere wabiri hehe ibyo kwirirwa umuntu yisakoza kuri facebook yewe wanutse bwagiko yanutse kuri facebook iyo ni mbona aratukana yewe rero si ishenda bazishyireho uzi impamvu se batankuraho kuri social media ni ni bimwe nabwiraga by'ubucuruzi abazungu babona ndi agitifu yutube ikabona ndi agitifu ntabwo yankuraho kubera ko ibona ndi agitifu yankuraho iteze na yutube ntiyankuraho iwe n'umukomanda urumva niho yungukira icyo nabyo ushaka ko muransetse wowe uraza buri gihe ukaza gushyiraho ibikomantere nka magana atanu ntugire ntugire ngo yutube irababara ariko ushaka muransetse kabisa irishima kuko deja iyo urimo kwandika komantere nk'igihumbi deja hacamo amapibirite yayo nk'atanu gacishamo nawe niyo mpamvu ukora amapibirite yutube ubundi yungukira amapibirite ntarababwira ibanga amapibirite acamo by'ubugeni ukanda uhagarika niho yutube ikora amafaranga ni nabyo iduhembera uko ucishamo amatangazo menshi niko nibyo iguhembera kandi bitewe nanone n'amapibirite ucishamo ayariyo arahenze nk'ayo muri amerika aba ahenze cyane niyo mpamvu nk'abantu bo mu rwanda bakuramo amafaranga menshi kuko mbere bakoreshaga amapibirite yo muri amerika bagiye mureka bigisha ariko ibintu abandi barya amafaranga batabigishije njye nk'abigisha hanjye mukanga no kuma no kuma udufaranga ntandika n'ibitabo ntimugure ibitabo byanjye dore ubu ngubu intambara igiye kubisanga ahangaha mutabiguze njye nk'abigisha ntimugure aba ushaka kubona amafaranga mukayabaha ku isi kuko mwanyereye nanjye nkisohorera ibitabo byanjye mwaba abantu njye ntabwo mbasabira ubuntu nababwiye ko ntasaba amafaranga y'ubuntu nta muntu ugeze amafaranga y'ubuntu
gose nge ndakora abantu bakampemba cyamukamfasha urumva ntago muzoga yasije simura kugira amafaranga y'umuntu yakoreye kwiteke kujya mwake ntacyo nge ndakoze none jamais kuko dukunda gukora amafaranga bivuna ubwo kwefa tukahereza umuntu onda kayaronona cyangwa sakagira gute ndabyaga cyane ubwo rero no kuvuga ngo yurimo yuri uzarebe niba wicaye hasi ukareba bugitwa mu itondo kuri YouTube umuriro wawe washizemo uracome kundi amamega yawe yagiye wongera mandi ureba abantu bo bari guhembwa na YouTube twitondere rero ibi bintu by'abazungu biraturya biratwiba biraturangaza cya ubara amasaha ukoresha kuri telefone yawe muri WhatsApp uje gutukana n'abantu muje gutukana mwambiye ngo singa shyira ama audio rekaze mbaze niyame n'umusaza witwa munyabagisha se kidende Francois nagira ngo mwiya gose n'umusaza nubaha naramwubahaga mbere ariko ntago kimwubaha naramwubahaga cyane ariko tunaza kunyandikira muri WhatsApp ntago nukunda ntakubashye ndakubaha cyane ugafungura ubu group ukashyiramo n'abandi bantu bona babagabo niba ibyo washaka simbizi ntago mbavuze uharangiza none uje buri munsi uranyerekera ngo nkorera nde ngukorera iki ngukora ibiki umva sekidamage ha sekidende ha sekitindi ha nyoka rashaje ha na urashaje ha na ndirindi umva abasaza bundi abantu bakunda bubaha cyane ariko ntago masaza uza kunyanyika tutubutwa mutuka uri nange kuvuga ni kagasaza kabuzana kabanka kajundi tubuguru cyangwa se igikamba kingi bagore bashyiraga ha cyangwa bagafata umugore bagashyira ne nange kubivuga ariko ntago mbivuze kuvuga nk'ujundi tubuguru cyangwa igikamba cyangwa igikamba bafataga itabi bagashyiramo igikukuri tabi bakayifata bagashyiramo igikukuri bagashyira no mu kanwa ubwo rero ntabwo mbivuze ariko dukunda kubaha ndacyakubaha ariko dukomeza kunyendera nzakubahuka sibyo njyewe nakubwiye ko ntabwo niyo yafashe ama audio ngo nafuze ama audio ngo yantaga ngo bamuvuga ariyo ama audio nyagwaho ni nka yayandi nayo yayiri nigeze gushyiraho ngo wabaga watutu turabakome ngo yasambagije umuhutukazi ngarangije aramubwira ngo nikigure ni ama video ni ama audio ngwaho nkavuga nti ibi bintu reka abaturage babyumve bumve ko ni mitwe y'abantu hameze nkabishyira kuri chaine yanjye nta hantu mba nahuriye nabyo ariya ama audio yabereye ku magurupe sinyabaho sayike dende wumve yakudendeze pfiriya nanasi gendas umva ntubwira ni ama audio aho byabereye ama share yantagara abambaye amagurupe yantagara sinyariho ntigeze yashyiraho nawe yaramburutse hose kuri WhatsApp kuri Facebook hano hose yaramburutse urumva yewe aho yayirukaniye abandi aho yashwarenda bari abagabo bandi ntabwo mpazi sinayimpari iriya share bavuga ngo ni Rwanda truth n'ibiki byose ngo forum banyirukanyeho bamvanyeho sibyo ngo mvuga kayibanda ngo none gatatu bankuyeho urumva kuko nivugira akayibanda ngo singomba kumuvuga ngo singomba kwitangira imana ikigoryi kandi ngomba kubimwita igihe nshakiye n'umunsi nshaka n'isaha ngo ndashaka n'umwaka nshaka nkamwita ikigoryi kubera ko ari cyo ubwo rero ngo kuba mbivuze ngo banyirukaje ku mashene yaho aya ma audio asanga iwanyi ntayashyigaye ishyira ahangana mujye mureka tubiri mwereka gusama kariga imabwira nti ibishene social media izabakoresha ishyano niba mwasamyeho ushyiraho ikiyodiyo gipfuye amaso uzi ko kiri bugarukire he karege mwambabwiye nzayabishyiraho ibyo muri mwese mbona bibangamiye sosiyete nzayabishyiraho nuko bimeze mujye murira kwirirwa mwasamye kuko iyo ukoze odiyo ntabwo ubuze aho iri bugarukire aho birangiriye hari igihe uyiha umuntu wizeye ngo urabe muha odiyo warangiza ntuzi aho iri bugerere nk'ubu hari iyo mbonye mu kanya abagore abanyarwandakazi bigamba gusambanya
kukuntu babarongoye barimo babyigamba ningishiraho rero ngo bakankiko ngo kwanya abantu hose imagine ngo mbyire ibintu byose bibaga be societe mitwe y'abanyarwanda ambwiye ko ngiye kwitira amabombe byose bigasohoka hase murero ntimukandenganye niba umva udashaka ko mbivuga udashaka ko wakuvuga va kuri social media Nuba kuri social media nta hano abantu bazagukura va kuri Facebook va kuri WhatsApp mu magrupa cyane cyane cyangwa se nujya nugira uganda nawe wowe kumwoherereza ibintu mwandikiane gusaba ibintu bisanzwe uva kuri Facebook uva kuri Instagram uva kuri cyane byose mujyaho ureye ko hari uzakubona sibyo uva muri chat ahantu hose bazagukura he wowe nibujeho ngo dukocurane kino duko cyare ni mukabari ntabo nkuzi ntawe ntunzi none ngiye muranze kuko nikiza hanze nandi tamuteke yanjye ndivuga share ya gisinjya mpindura amazina jamais ntabwo ngomba guhindura amazina yanjye mukanyiko siribi nuko nitwa ahantu hose ligeze namahirwe ngeze aho nagiye cha hose ntabwo nahinduye amazina nitwa kuko nitwa ganari yaranjaga nkakora dossier neza nka Hey, Kenya, gari ko na kamya guhindura amazina. Nuko nitwa amadiplome yanjye yose niko yanditseho nta kintu nigeze mpindura nta rugo shaka guhindura. Nuko najya muri chat, nuko najya ahantu hose kuri YouTube, kuri Zoom, ahantu hose nitwa Siri mukanyuko. Niba wari uhinduye amazina ukaza cyangwa ushaka kuvuga busa nzagushyira hanze. Nawe nibwo ushaka kushyira hanze uzahakira. Nkuko muhora mubikora. Ahantu hose mwa mwanyishushanyije, mwa mwanyanditse, mwa mwaciye amavideo yanjye. Mwamwagize ariko reka nkomase akubwire wowe uko ubikurikije ganiro ishyira umwanya wanjye uhinduke mukanyiko uhinduke mukanyiko uhishyira umwanya wanjye maze umva ukuntu biri bikomerere sibyo umva ukuntu biri bikomerere igire mukanyiko kwa ujye kuri Facebook ugire mukanyiko ujye kuri YouTube channel ya mukanyiko mutabazi ugire we ujye mu ma video ahantu hose ugire we ujye mu ma YouTube ahantu hose kuri Twitter wishyire mu kanyiko hanyuma wumve ukuntu umererwa bagutuke bakwandagaze bakuvume bakwita igishoshwe bakwita ikiraya bakwita ikigorki bakwita cucu bakwita igifu yabazo bakwita inkunguzi bakwite yigi dokuvuga ngusa nk'igikwa kazi ngungura katwa kazi bakwite biki kuri social media hose bakukore ibyo bankora hanyuma wumva ukomererwa niyo mara kubyumva neza nujye muri komantere ntabwo uzongera kunuka ntacyo nkugize ngo nuko ngo shyizeho ngo mukanye ngo ariko ngo senga ni usenga ibintu byose ngo niwe ngo ngarabangambire ndi umunyarwanda ngo ni igitera hamwe kazi ngo ni nyiramasuko ngo ni uca mu mashuri yose mu Rwanda muri secondaire biruka bigisha ngo mukankiko ngo abantu bakamwumve ngo wa mugore ngo uca amacara amashaka kubera mu Rwanda nanone hegira ngiye kuri social media ikiro mwanya wanjye wumva kuri mukankiko none hanyuma wumve hari abanyandikira muri ntuza muri chat muri Facebook muri hehe hose muri ntuza ngo ceceka mukankiko ngo ceceka ngo gire guke ntabwo rero umva noneho rero ndabikwemereye reka mve kuri social media okay ndabikwemereye ariko nibikwemerera nawe urajyaho nimva na urajya sibyo ngo hoya ngo rwose ngo ngese nawe ishobora ngo rwose ngo nge mose ntavye vira eh none ho wowe ntuwashobora kujyaho none ngiye shobora kuvaho ubwo surumva utakize itera bwo cyangwa utashyizeho igitugu ngo nimveho wowe ngo ntiwajyaho ngariko ngo nge nimveho uko utashobora kujyaho rero nanjye niko ntashobora kuva niko bwa bwigenge nkubwira nuko abanyarwanda nyine babategeka bakubwira ngo hinga iki
kandi wowe amubwire ntushaka kumubwira ngo wowe ngo hinga ngabishobore ashaka kumubwira ngo hinga ngabishobore ariko wakubwira akutegeka guhinga igihe gitego rero nicyo tugomba guca guceceka cyangwa se ngo uvugana uriya muntu neza kandi we akakuvuga nabi ubwo rero reka tuganire kuri ntuza kuri kuri gatirenge kigiye kuzima ariko ntacyo nizima ndabyihoreje ndajyambere we mibi byose birashira iminsi ni mibi byose bigenda tubireba na na la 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 ele shaka amajyambere iminsi ni mibi byose birashira karabeho ubwigenge bw'u Rwanda we na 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 n'imana Rwanda kaura n'imana ko byiyahetse abana bawe uririmbo gaturirimba ubwigenge wabonye itandatu na kabiri Kari maze kweguruka Revolusiyo itanu n'icyenda tukigahotora ingoyi ya gihake niyagikoronize Nk'intambwe nyantambwe 28 Mutarama 61 mu Rwanda rwaye Repubulika Republic, les choses publiques, les publics, ntabwiru nta bwami nta kwikubira ibintu byose bibaye republika ubwo rero nandi mvuga ngo tuganire ku bintu bya social media tugomba kuzitondera ubundi iyo zitaza n'ubwo twatwaribuje n'inkotanyi kuko zo zarabanje ziriga kuturangaza position mureba imyaka tumaze muri zoom abite position kandi kugira ngo tubigabanye turabyongera rwanda rukaza kuri rwagwice rutwumva bizarangira ryari bizarangira gute fita matsiko ibi bintu tutabihagarika ryari nyine none abanyera basirikare nabo baza aho ngo kwivuga ndashoje ndo muri referendi ngabanza kwerekana ngo kubatapfuye ubwo se wagi cucu we ni aho bamenye ko wapfuye hari ikibazo bavuze ko wapfuye zige byiza ukaza bakagitumuka bamena orawe ko ni bisirikare biza kwirwa byasabye kuri iyo social media umva tugabanye nayo ngiye kuvaho ngiye gufunga shene yanjye maze nishime maze ndebe nishime ngiye kuvaho maze muzunguke ngo ndabatukanye maze ibitutsi mubikire muzunguke kize umva nagira ngo nshishikarize abantu bose tuba kuri YouTube dufata amashere tuyateranye tugabanye ibiganiro cyangwa tugire gute kuko turangaza abaturage kugira ngo tubafashe kuko baza kutwumva twumva se bakoguke ingo tegeze baza zizikurute kugira zaki za mashene we mu Rwanda mashene arenga miliyoni cyakora hari abibonera imibereho aho mu Rwanda bwo rwose ndabashyigikiye aho mukomeza aho amashene yose dufunge ubumvikanishije mu Rwanda gusa kuko ni nabo bari ku kibuga nabo babaye nabo bakeneye n'utwo dufaranga twebwe inaha i Burayi na muri Amerika no muri za Canada na hose no muri za Australia ntawe ukeneye amafaranga ya YouTube ntawe yakeneye Dasema wako inwa hiburai azafuwa mhambi.
Tureke abantu mu Rwanda bavuga babwirane batubwire bakuru batubwize makuru aho twe twicara tubumve. Totega amatwi kuko nibo nene bababaye. None bafite agahinda. Kegeje ko bakuba twabyumvise. Dushikaje kuvuga iki? Amakosa. Hari wona bibwiye rekano naramuvuga intagara narimubwiye kera ataramburuka. Nabwiye nti twaravuze bihagije tukere kuvuga amafuti. Siko byagenze? Siko byagenze? Nabwiye ntagara byibuka. Nakubwiye nti twavuze bihagije dushikaje gukora amafuti. Kuri muri Zoom na kuri YouTube kandi niko byagenze tusigaje tukana gusa sinige ndiyo tugeze nagira uko nakugira twagomba kuba twarabirangije gye rwose mvugisha ukuri twarabirangije ntabwo dushikaje twatanze ubuhamya abantu batanze ubuhamya abantu bageze gute ubona amashere amwe asigaye ategereza ko mu Rwanda haba yakantu ngaboneshije tugategereza ko mu Rwanda bakubiswe abantu mu Rwanda mwakubiswe ko hari uwo bafunze ko hari uwo buranye ibyaha byose kugira ngo tubone icyo tuvuga abantu bari hanze tugomba kubigabanya tugomba kubireka ahubwo tureke abantu mu Rwanda tubahe tubarekere ama views batubwire baribane naho gafaranga ariko arewe twege turavuga gusa dushobora kuvuga iki twatanze ubuhamya twavuze ko abantu bapfuye twarabisobanuye ibyo FPR ikora byose twarabaye dushobora kwiga gutegereje ntaho akora ibikorwa uyu munsi kugira ngo tutaguka kukavuga muri mukoro Bayerwa, nyarwanda kazi, reka ze barekera. Na kubaganiza. Zagaruka ejo cyangwa ejo bundi. Ariko mumenye ko, aya mashere tugomba kwihagarika. Tukajya mu bikorwa, tukajya gukubita inkota ajya ariko. Tudakubira turi gukubita ijuru ngwa, yewe no gukubita ijuru ngwa narazirangije. Narazirangije zo gahenera umugina. Eh! Inkota narazirangije kuri gukubita ijuru. Ubu rero nta none iki cyo gukubita ni iki? Do, pinya. Maramba ni bintu bituma tagaragara neza do hey muhagarara nze mbatse umuriro navuze narabarangije ni bitutsi ni batsitse urumva kutukana ngari mwarigiza karakajya yo kuba kuba kera muri 2200 mutuka baturage mu bayobozi igishuti mu bayobozi buhiri mu bayobozi umunwa ndabwira ni tuka baturage stop mihirimbiri arimo akanuka kagoreka kagahagaye mbere bakabatuka ngo ni mihirimbiri yasone mugabo witu wari witunze atunze umuryango we atunze abana be atunze umugore we nta badasabiriza ukamufata ukamujyana iwawa ntacyo yakoze ukahindukirwa mutarutira mukubita ngo arangize abantu muhirimbiri ari wowe mugize umuhirimbiri Muza mu Rwanda mwamihirimbiri mwarimwe mwasanze hari umuntu urwaye bavuje Wazara cyanesha bugukari uri ngombe ya cyami tabigorbira bafasha muza ngombe ya cyami sahabye Imana Ko ngombe tikigorye ukuni bafashije mukagaruka bagakura ubutegetsi bw'ingoma gatatu bwari bwacyo n'abaturage bakica baho twagenzi babo bari bakuye ingoma ya cyane ariko birambabaza rero burya ntimugire ngo iyo mpageze eh njye nyina mfata reka ndekera sindaye ntabwo bibaye republika kamubisha kandi Guhenera ijuru. Guhena. Ijuru.